N'abaturage batuye mu murenge wa Bumbogo mu kagari Kangara mu mudugudu w'Ibirembo bavuga ko babangamiwe n'umutekano mu cyukomeje kugaragara muri kano gace kabutewe n'abajura aho kuri uyu wa gatanu umwana w'umukobwa wari werekeje guhaha yaje gushikuzwa telefone n'abasore babiri bakayitwara nyuma uyu mwana akitabaza abaturage bari bari hafi aha aba baturage bahise bakurikira aba bajura bakayibanyaga gusa umwe muri aba baturage wamutabaye akayibanyaga nawe yaje kumugora nk'uko uyu mukobwa abigarukaho narengiye mu kazi ndi kuvugira kuri telefone yego abajura babiri baramfute bankubita hasi bashaka kunyambura telefone mvuze induru barantabara uwanabaye anumafuga itengo njye kuyizana nzane nabo twayiguze ntago yayimye gusa nyine mageze ngo nyerekane uko abajura bavuga ko telefone ari iyabo mageze nsanga abo bajura yabaretse baragenda kandi warabazi banahoze banavugana kuri telefone gusa ku ruhande rw'uyu mugabo wafashe telefone y'uyu mukobwa ayitesheje abajura nawe avuga ko uyu mwana yagakwiye kuba muhemba inote y'ibihumbi bibiri yibonera icyo kunywa kubera ko yamufashije kwataka aba bajura ari nko mu masaha ya saa tanu n'igice yego hanyuma tubona abasore babiri bamanuka hariya mu muhanda kuko bari kumwe n'umukobwa bari kugenda bamushota imigeri barimo bamushota imigeri twabanje kugira ngo wenda na umugore n'umugabo cyangwa se n'indayi ziri guserera zaraye akabari ariko nyuma yaho tubikurikiranye tubegereye twumva ibyo bapfa dusanga bari gupfa telefone ntabwo nzi usibye amasura yabo ko tubabona mu gace ko mu Karambo yego kandi usibye n'uyu nguyu byabayeho si rimwe si kabiri muri ako gace ko mu Karambo batega abantu ku manywa bakabambura rero tubonye bigenze gutyo tubegereye dusanga ni telefone bari bamwatse ya taci nongeye nababwiye se ko mushaka kwicira umuntu hano bimeze gute bati uyu mukobwa twahuriye ngo mu kabari ngo ko mu Birembo ngo muri 250 uhanyuma ngatwiba telefone ndavuga muravugisha ukuri none se niba yarayibibye ko ubuyobozi buhari n'abashinzwe umutekano bukaba bahari kubera iki mwahitamo kumunigagura hano mu mukubita abwira mbagenza gake abwira rero mu miyofone muyime niba mudashaka amahane bise ko basabye ko tubazamura bo bavuze bati ngo bagiye kuzana ibyangombwa mbwira na wa mukobwa namubwira ngiye si inkunzi genda uzana ibyangombwa by'iyi telefone cyangwa uzane abantu bakuzi cyangwa uzane na nimero za shobuja kuko yatubwira ko akorera mu Birembo ari ibyo bisambo byagiye ntibyagaruka uyu mukobwa niwe waje kugaruka azazanye n'uno mugabo w'inzobe avuga ko ari umugabo we bari kumwe n'umuyobozi wo mu Birembo bita Kiba aha kandi umwe muri aba baturage babonye iby'iki gisambo ndetse n'uyu mugabo wafashe iyi telefone y'uyu mwana yinyaza abajura akayimana anenga ubuyobozi bw'akagari ko nta kintu bwigize bufasha uyu mwana twavuga ku buyobozi bwakoze iki ukimara kubona umuntu watabaye ntasubize telefone y'abandi bakoze iki ahubwo bamuretse akagenda na telefone akayijyana akari umuntu yahohotewe ni ukubera iki bakora umukwabo barabacaha abacaca aho bagendeye none biba byagarutse ibi byaduteye guhita tuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo Innocent atangariza BTN TV ko aya makuru batari bayamenya ariko bagiye kuyakurikirana anashishikariza abaturage ko bagize ikibazo bazajya bihutira guhita bakimenyesha ubuyobozi kugira buhite bubona uko bugikurikirana aha kandi asaba n'abaturage ko ejo bagomba kwitabira umuganda ariko ndaje nkuri cyane mbimenye amakuru nabona ni ukuvuga ubundi akazi dukora ko uri munsi k'umutekano ukora operesheni ndetse dushikariza n'abaturage gutanga amakuru ndetse bakatangira ku gihe kugira ngo tumenye abo bantu tugire gute tubafate rero yatubwira ariko nta byacitse ni ubwo ngubwo ni wa wundi witumbukije akazi gutyo tu ariko ntabwo dusinziriye turaje turabahashya gutanga amakuru ku gihe bakageza amakuru ku nzego z'abakuru b'umudugudu cyangwa kagari cyangwa se no kuri polisi cyangwa natwe tugahanahana amakuru kugira ngo duhashye abo bantu ariko nanone tubabwira yuko umutekano wabo urinzwe yabo ikindi no kwitaba umuganda w'ejo ikibazo cy'ubujura sa gikomeje kumvikana muri uyu murenge wa Bumbogo gusa mu duce dutandukanye tw'umujyi wa Kigali ubujura bukomeje kumvikana aho abaturage badahwema kuba basaba ubuyobozi ko bwakongera imbaraga mu mutekano kugira ngo babashe guhashya aba bajura ni mu gihe ntihagire igikorwa kuri iki kibazo cy'uyu mukobwa akaba yasubizwa telefone ye n'uyu mugabo wayimunyaze yayitesheje abajura tuzabigaruka mu makuru yacu ataha njye ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda I Kigali.
Uyu muturage mushengezi Jean Damascene aravuga ko yari yihangiye umushinga wo korora amafi maze akodesha ubutaka n'akarere ka Musanze, hanyuma hacukura ibyuzi by'amafi atangira umushinga we nta nkomyi. Cyakora ngo uyu mushinga we waje gukomwa mu nkokora ubwo akarere ka Musanze kakoraga imihanda muri aka gace, maze amazi yose aturuka muri iyo mihanda yoherezwa mu byuzi by'uyu muturage maze bimuteza ibihumbi bikomeye, kuko ngo amenshi muri ayo mafi yapfuye andi akabagenda atwarwa n'iyo ruhurura. Iki kibazo rero ngo uyu muturage yakigejeje ku buyobozi bw'akarere ka Musanze maze bumutera utwatsi ibintu avuga ko ari akarengane gakomeye yahuye nako. Ikibazo nahuye nacyo cyo kugira igihombo natewe n'akarere ka Musanze aho kakoze imihanda kagafata ruhurura kakayohereza mu byuzi byanjye, amafi amwe aratemba, hanyuma amaze gutemba mpamagara ubuyobozi kugira ngo bumfashe, ariko ntibwagira ikintu bumfasha, ntibwanyitaho, amafi yanjye akomeza gutemba. Nagira ngo ntaki abandi bayobozi b'intara akarere kakitambika kakavuga ko ibyo mvuga nta shingiro bifite kugira ngo batanyishyura ingurane nabasabaga ibyo bari bangirije. Njyewe nahamagaye namaze kubona ko inzego zitari kunyumva, numva ko hari wenda naba naravuze ikibazo cyanjye nabi, mpamagara inzego z'ibanze twegeranye kugira ngo zizamure ikibazo cyanjye kugira ngo bagikurikirane. Aho kugira ngo bakizamure na gitifu wanyemeye ko ari busuro mushinga kugira ngo abigaragarize izindi nzego ntabwo yigeze ahagera. Umwe mu batuye muri aka gace wahoze ari n'umuyobozi mu nzego z'ibanze muri aka gace ubwo uyu muturage mushengezi Jean Damascene yatangizaga umushinga wo gukorora amafi, arahamya ko umushinga w'uyu muturage wari umaze igihe kirekire umeze neza nta kibazo ufite, gusa ngo wahomejwe n'akarere ka Musanze ubwo kakoraga imihanda maze ruhurura inyuramo amazi ava mu mihanda ayoborwa mu byuzi by'uyu muturage bimuteza ibihombo bikomeye, aho bamusabira ko yarenganurwa kuko nk'akarere ka Musanze kamuteje ibihombo bikomeye. Yari yarafukuyemo ahantu hariya yororeraga amafi, hari hose yari yarafukuye, ariko irigori bamaje kuyicukuriramo tureba abana birirwaga bitoragura amasamaki epfo aho ngaho, iyo imvura yaguye rwose n'udusamaki twe turimo turigendera abana birirwa bari kwitoragura epfo munsi y'ikiraro kumuhotera ko baramuhohoteye rwose baramuhohoteye. Usibye wenda nuko wenda uri umunyamakuru utahagenda, ariko n'undi muturage wese uri bubaza ari bikubwiye iki hano yari yarashoye amafaranga njye narabibonaga. Icyo twamusabira nk'abaturage kiranagaragara n'undi wari wese wabaza akikubwira ntarenganurwe n'ubuyobozi, kuko n'ubundi ubuyobozi nibwo bwabimukoreye bw'akarere. Uyu mushinga wari uhari w'uyu muturage rwose yari umaranye n'igihe kirekire hano, yemwe aroba n'abaturage tugura nawe kuri 3500 kilo bisanzwe, ariko haziyemaye amazi byose byarase bigaragare ko yarahombye pe, yahombejwe n'akarere kuko akarere niko kayoboye amazi hano, kuko ari undi muntu wenda ufite imbaraga zishoboka, ari undi mushoramari ufite imbaraga zishoboka, ntabwo ari kwemera yuko rigori ihagararira hano ngo imumenere amazi mu bikorwa bye, kandi nawe agira gute afite ibyo byose afite icyaha karere ntabwo habamo gutya ku busa gusa. Ubwo rero kumuhombya gutya biragaragara ko na karere kabikoze, noneho akarere kimutererana rwose, kuko biragaragara na karere kabikoze kimutererana ngo kamuhahane iriya kaburimbo ihagera umuturage yari afitemo ibikorwa, iyi rigori ihagera umuturage yari afitemo ibikorwa. Umuyobozi w'akarere ka Musanze muri Janvier aravuga ko ubuyobozi bwari bwaragenzuye maze ngo busanga ruhurura yakozwe atari yo yateje uyu muturage ibihombo, gusanga ubuyobozi bukaba bugiye kongera gusuzumana ubwitonzi ikibazo cy'uyu muturage. Wenda navuga ngo raporo abatekinisiye baduhaye ntivuga ukuri, numva wenda tutahita tujya muri uwo murongo ngo tubihe ko ari cyo ariko bimeze ari raporo y'abatekinisiye, kuki se tutarareba nanone mu kuvuga ngo umuturage se urugero rwe rwo kunyurwa ni uruhe, ariyo mpamvu hafashwe n'umwanzuro kandi si ubwa mbere biba ko abantu basubirayo bakajya no kureba bakareba bagasesengura n'inzego zisumbuye zikajyaho zigasesengura kugira ngo ibyo birashoboka. Nibyo hari ubwo abatekinisiye bashobora kuzana raporo wenda idahuje n'ukuri ijana ku ijana umuyobozi yajya wenda akaba yabiha undi murongo, numva rero ibyo ni ibyashoboka, ntabwo mvuga ngo turabere turishyashya ijana ku ijana. Niyo mpamvu nanone nko muri uyu mwanya tube tuvuze tuti ntacyo uko twari twaragushubije ni gutya ni nabyo duhagazeho, ariko turahari reka dusubireyo n'izindi nzego
twongere dusuzume kubera ko uyu muturage avuga ko ibyo yakorewe ari akarengane gakomeye kandi inzego z'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zirimo na karere ka Musanze ntizimurenganure ngo byatumye iki kibazo cye agishikiriza urwego rw'umuvunyi rwa rwasuye karere ka Musanze mu minsi ishize ndetse ngo urwego rw'umuvunyi rukaba rwaragize aho iki kibazo kiri kureba imiterere yacyo hagataho rero ngo uyu muturage akaba ategereje igisubizo azahabwa n'urwego rw'umuvunyi nk'urwego rushinzwe kureberera no kurenganura abaturage. Gasto Nirembere, BTN TV. Aha ngo bakunze kuhamburira abamotari ndetse n'abandi baturage basanzwe bakabambura ibyo bafite byose ngo byiganjemo amatelefone abandi ngo bakabatera ibyuma abo bagizi banabi bagahita birukira muri iri shyamba aba ni bamwe mu baherutse kuhamburirwa bari gutanga ubuhamya. Ye dore bayinyakiye hariya mu gihe nyirimo kubwira abaturage ibintu bimbayeho undaraza ati dore bantemye hano mu muhogo inzara bari bafashemo hano baramushwitura mu gihe nyirimo kubivuga gutyo n'undaraza mbona ugutwi baragutemye avuga ngo ni telefone bari barimo kumwaka n'undi motari bamufatira hano ruguru arimo kuzamuka bararwana abaturage barahurura babonye abaturage baje abajura bahita birukanyiramo hano nuko nguko byagenze mu mikinga hakikijwemo hagati harimo umuvumba umanukamo amazi bahita birukanyamo hano ngiye dore yaragiye yirukanyira kuri rapota hagararamo hagati arangirana aranayicana ayigenderaho nyine nk'umuntu ntwaye umuzigo wanjye umureba ntago wakwirukanka ngo uparike moto wirukanke wagaruka ugasanga na moto arayijyanye ubwo rero byari nimugoroba nka saa moya kubera ko nanjye ubwanjye barayintwaye nari mvanye umugenzi hano ruguru ku kigo cy'amashuri gihari ndi kumanuka sinamenye ahantu umuntu aturutse ahita mfata moto arayizunguza nikubita hasi ahita nyambura telefoni nari mfite ya smartphone ahita yurukira hano hepfo mu mikinga ijoro haba hari umwijima kandi aba ari abantu utiteguye uyu muhanda babategeramo bitewe n'uko ngo haba hari umwijima ukabije bavuga ko baramutse bahashyize amatara bishobora kugabanya uru rugomo amatara byibuza niyo yadufasha kuko abajura bo baratuzengereje cyane ikintu cyakorwa hano bahashyira nk'amatara wenda akaba yagabanya umwijima cyangwa se bakashyira nk'inzego z'umutekano bakaba baza nk'abasirikare cyangwa abapolisi bakajya baza bakaducungira umutekano kuko birakabije cyane. Mu kiganiro twagiranye ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyagatare Ingabire Jenny ntiyigeze ahakana ibivugwa n'abo baturage ahubwo yavuze ko uru rugomo nabo basanzwe baruzi ariko ngo hari ingamba zamaze gufatwa dore ko ngo hari n'abamaze gutabwa muri yombi. Ako gace imirimo yarimo buze byagaragaza ko hari abantu bahatigira bahunga na telefoni n'amashakoshi badamu ariko koko hari n'abakwasuye mu nteko bakaduhamye batubwira ko ari bo bahohoteye nk'uwambaye telefoni akabitwibwira ati njye bayanduye icyakora nanone twagiye dukura amakuru mu baturage batubwira abakekwa kuko muri abo bagaragaje bakekwaga habayeho kubashakisha barafatwa ndetse bafatanwa n'ibimenyetso bigaragaza ko ibyo bintu babikora bafatanwa na telefoni n'amatara yabo ibyangombwa by'abaturage bashyikirizwa urwego rwa polisi urwego rwa ribu barimo gukurikiranwa bamwe muri bo baracyafunzwe ndetse n'abandi bagenda bagaragara mu bintu bitandukanye abantu barafatwa noneho hashyirwaho n'ingamba zihariye z'uburyo bwo kurinda aho hantu mu nkengero y'ibyo haba hataka ku bufatanye n'inzego zimwe z'umutekano abasirikare na polisi ndetse n'abagororwa bacu b'umwuga. Ikigendanye n'icyifuzo cy'aba baturage banyura muri uyu muhanda bifuza ko hashyirwa amatara nabyo yabigarutseho avuga ko biri muri gahunda ariko ku kigendanye n'icyifuzo cy'amatara ku muhanda yazahashyirwa bakwizera neza ko umuhanda numara gukorwa n'amatara ku muhanda azahita si kuri uyu muhanda gusa humvikana urugomo rw'abagizi banabibambura abantu ndetse abandi bakabakomeretsa dore ko ngo niyo bafashe ingamba mu gace kamwe bahita bimuka bakajya gutegera abantu mu kandi gace akaba ariyo mpamvu ubuyobozi bukomeza gushishikariza abaturage kuba amaso ndetse bagatangira amakuru ku gihe kubo bashobora kuba bakekaho ubugizi bwa nabi. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Nyagatare.